Sorry, abanyarwanda bavuga ngo n'umusaza atinya nyina. Biba byiza iyo ufite n'undi muntu runaka ushaka kuvuga. No. Ntagure bwambare gutya urambara kuriyo. Ubwo nyine ni wa muntu bumeze nkaho niba nabyita ngo areberere inyungu zawe cyangwa icyubahiro cyawe ushaka kwambara nabi. Naho bwaho no, ntago ushaka kugenda wambaye gutyo. Nyine kwigenga ni byiza, ariko biba byiza iyo wigenga mu mikorere, mu mitekerereze byo tugiye dukenera inama z'abandi, mu bintu runaka tugenda dukora dukenera inama z'abandi, ariko kugira ikintu runaka cyangwa igihe runaka uvuga oh wow, ngomba kudesida gukora iki, ngomba gukora iki. Rero ngo Kristo yaremye imirimo myiza kera cyane ngo tuyigenderemo, tuyikoreremo, tuba ari bwo buzima tugomba kubamo. Ubuzima ugomba kubamo rero iyo utarahishurirwa ko ukuri uyu munsi ukuri ukusa ukureshya ukungana ukugaragara muri rusange, iyo utarahishurirwa ko harimo umugambi w'Imana ubaho ubabaye. Imana kenshi ntago ikora kubw'amasengesho menshi tuba twakoze, ahubwo hari igihe ikora kubw'icyemezo twafashe. Hari igihe hari ibyo ubona ukavuga oh, ibi bintu uko mbona byanze guhinduka mu buzima bwanjye, wareba ugasanga wenda nta nubwo ari nacyo Imana yifuza ko ariko Imana yifuza ko uhora umeze, uhora ubabaye, uhora ahubwo ukavuga oh wow, noneho reka nsenge. Iyo icyo kintu gisengeye ukora ntigihinduka, wanareba ugasanga ntabwo ari umugambi w'Imana, ntabwo icyo Imana yakabaye kwifuriza. Ni wowe wenyine uba usigaye kuba decision maker kugira ngo icyo kintu kibashe guhinduka. Turabasuhuje, tubifurije amahoro y'Imana, tubifurije kumera neza, tubifurije ibihe byiza byuzuyemo umunezero. Wewe wahisemo gukurikira Give Hope TV, ndajya nkubwire ngo uduhesheje umugisha kandi nawe ubaye umugisha kuri twebwe. Ndagusuhuje bitewe n'ahantu uherereye, twe turi i Kigali mu Rwanda, suhuje abantu bari mu ntara zose zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda, n'abari muri diaspora mwese, abantu mwumva ururimi tuvuga mbese tubasha kumvikana, bahaye ikaze bitewe n'aho uri, wiriwe, waramutse, igitondo cyiza, umugoroba mwiza, bitewe n'ahantu uherereye. Nkwifurije ibihe byiza rero. Nkunda kuvuga ngo ibihe birasa ariko ntibihwana, bitewe n'ibihe uherereyemo cyangwa se urimo kano kanya. Reka nkubwire ngo ukomeze wiringire Imana, niba ari bibi uhumure. Turi abahamya b'uko ibihe bibi bijya bishira mu buzima bw'umuntu, nubwo tukiri ku isi ariko byibura Imana igenda byoroshye. Uri mu bihe byiza rero, make sure ko Imana ibifitemo inyungu, kuko nicyo kintu twaremewe. Ndabasuhuje rero, nizere ko mumeze neza. Suhuje n'umuntu uri kuri kamera. Imana imuhe umugisha. Hari ibintu tutishoboza, so nawe rero musabiye umugisha. Uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo noneho Mimi aje kutubwira iki, Mimi aje ngo tuganire iki, Mimi aje kuvuga iki. Hari akantu nifuje ko tuganiraho, cyangwa se ni content numva nifuza kuzajya ngarukaho kenshi cyane kugira ngo tuyiganireho. Mu buzima bwacu bwa buri munsi tugera hashize, tugera aho turi uyu munsi, tukajya n'ahandi haba hari mu nzozi zacu, zaba izo turota nonaha, zaba izo twahoze turota, mbese bya bintu umuntu aba yumva yifuza kugeraho. Aho ni ahantu ni ibintu duhora duharanira umunsi ku munsi. Rero ntarabyinjiramo, reka mbanze nakubwire ngo njyewe ukuntu nambaye nk'umuntu ugaragara nk'ukonje, kandi nibyo koko harakonje bitewe na krema iriho muri iyi minsi. So nawe wifuza kwambara nk'uko nambaye imyenda ikozwe mu bidodo, harya reje nanaberetse nambaye, ni ukuvuga ngo umuntu wese wifuza kwambara nk'uko nambaye ibidodo ni karibu. Ushobora kutwandikira unyuze kuri WhatsApp kuri nimero tuba twatanze iriho. Hanyuma rero nari mvuze ngo umuntu wese agira hashize ahari uyu munsi naho yifuza kugera. Ngiye kubakorera kuri content cyangwa se tujya kuganira kuri my past, my victory. Kuvuga ngo ahashize hanjye hagakwiye kuba intsinzi yanjye. Ahashize akenshi hatubera isomo, hakaba isomero, umuntu agenda akicara agasoma akaba yadeseda akavuga ngo ninde nifuza kuba we, niki nshaka kuba cyo, ni hehe nifuza kujya, ni hehe nifuza kugera, eske ni izihe nshuti ngomba kugera mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Rero ahashize n'ahantu tutajya tubasha guhindura
cyane cyane iyo wagize habi ntamarira warira ngo ahindura hashize ntanduru wavuza ngo ihindura hashize ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe wakora ngo uhindura hashize usibye gukosora none none niho hagira uruhare runini mu guhindura ibintu bibiri guhindura ahashize n'ahazaza mu buzima bwacu bwa buri munsi iyo umuntu yatambu ibintu twatambutse ibintu biba byararangiye muri past yacu hagira agaciro bitewe n'uyu munsi uvuga ngo hahabwa agaciro hahabwa imbaraga bitewe naho uhagaze uyu munsi niba mu myaka yashize ushaka kuvuga uti nagize amateka mabi nari umujura nari umusinzi nari umusambanyi noneho ibyo wakoze kera cyane cyane yari bibi bihabwa agaciro cyangwa se bifatwa neza iyo bitewe naho uri uyu munsi ahantu hagaze uyu munsi niho havuga oh wow uyu muntu wo yahoze ari we yarahindutse ntakiri wa wundi hari indirimbo y'abadive ubanza ari ambassadors avuga ngo hahandi mwari munzi narahimutse ubu ndi mushya ni ukuvuga ngo ubu uyu munsi uwuriwe niwe uvuga niwe abantu bare bakavuga oh nubwo afite amateka mabi ariko byibura uyu munsi ari guprovinga yuko atakiri wa wundi ari kutwemeza ari kutugaragariza yuko atakiri wa wundi wahashize hanyuma nanone ibyo dukora uyu munsi inzozi turota ibyo dukora uyu munsi nanone nibyo bidutegurira aho tuzajya kuba isi igira principe imana nayo ifite ibintu by'amahame bidahinduka niba ijambo ry'imana ivuga ngo dusenge ubudasiba ni ukuvuga ngo biratugirira umumaro gusenga ubudasiba niba principe y'isi ivuga ngo umugabo arigira yakibura agapfa you have to work and work hard bivuze ngo nibyo ngibyo nyine n'amafaranga nagira principe zayo nivuga ngo niba udakoze ntubona amafaranga kereka nujya kuyiba ibyo byo birashoboka ariko nabwo ushobora kuyarya nabi ukayarira nari njye kuvuga ngo ukayarira indobo ukayarira mageragere cyangwa n'ahandi bivuze ngo uyu bitewe n'icyo ufite none nicyo kiguhamiriza icyo ushaka kuzaba cyo mu minsi izaza nari ndi kuvuga ngo rero ahashize hanjye ahashize hawe uwo wari uriwe ejo hashize hari ijambo nanakunda ngo Imana yirengagije kujijwa kwacu cyangwa ya minsi y'ubujiji twabayemo ya minsi twabayemo tutazi ukuri kwa nyako uyu munsi umuntu wese navuga ngo w'umunyabwenge ahora yiga hanyuma ahashize impamvu nayo navuze ngo hagomba kuba insinzi hari ijambo rivuga ngo twaremewe imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyige iyo yiremeye kera ngewe ntazi kera ntaravuka kera mama ataravuka kera papa na mama bataragira igitekerezo cyo kuvuga oh turi kumva nyine twifuza kubyara umwana muri make ntarabona mu bitekerezo byabo hari ibintu Imana yari yararemye ngomba kuzagenderamo n'iki ni imirimo myiza iyo mirimo myiza rero uyo wagize umugisha wo kumenya ngo n'iki ngomba gukora niki cyiza niki kimbereye niki cyanyacyo nemerewe gukora icyo gihe iyo wakimenye nibwo ubu uzavuga uti oh wow noneho ndi kubaho mu buzima bwa nyabwo ndi kubaho mu bihe bya nyabyo ndi kubaho nyine mu bihe navuga ngo uyu ni njyewe hari ibihe umuntu abaho akabaho atari we ntabwo ntibuvuge ngo akaba atabayeho ahubwo akabaho atari we ahubwo afite nk'ibindi bintu navuga ngo bimukoresha afite nk'izindi mbaraga zimukoresha wenda nivuga izindi mbaraga bataza kumva imbaraga abantu b'abakristo akenshi umuntu avuze ngo imbaraga bumva nyine imbaraga z'umwijima bumva izindi mbaraga no ni imbaraga z'amafaranga zirakora imbaraga z'icyubahiro zirakora hari ukuntu umuntu abaho mu buzima ameze nk'aho adipendinga ku bandi cyangwa ari akontororwa n'abantu cyangwa n'ibintu bikamubaho ubuzima bwe bwose rero niba hari ikintu kiryoha muri ubu buzima kubaho uvuga uti hari umwanzuro runaka mu buzima bwanjye nyine uzareba abantu baba mu buzima bumeze gutyo nyine bwo gufatirwa umwanzuro wo kuri buri kantu si byiza kwigenga ku burundu uvuga uti I'm free totally
nyine wenda ukagira nk'umuntu runaka wenda wakubwira ati ugomba gukora iki cyangwa se ugomba kubigenza gutya kandi ukabyumvira muzabicunge. Sorry, abanyarwanda bavuga ngo n'umusaza atinya nyina. Biba byiza iyo ufite n'undi muntu runaka ushaka kuvuga no ntagure bwambare gutya urambara kuriyo ubwo nyine ni wa muntu bumeze nkaho niba nabyita ngo areberere inyungu zawe cyangwa icyubahiro cyawe ushaka kwambara nabi naho bwaho no ntago ushaka kugenda wambaye gutyo. Nyine kwigenga ni byiza ariko biba byiza iyo wigenga mu mikorere mu mitekerereze byo dukenera inama z'abandi mu bintu runaka tugenda dukora dukenera inama z'abandi ariko kugira ikintu runaka cyangwa igihe runaka uvuga oh wow ngomba kudesida gukora iki ngomba gukora iki rero ngo Kristo yaremye imirimo myiza kera cyane ngo tuyigenderemo tuyikoreremo tuba ari bwo buzima tugomba kubamo. Ubuzima ugomba kubamo rero iyo utarahishurirwa ko ukuri uyu munsi ukuri ukusa ukureshya ukungana ukugaragara muri rusange iyo utarahishurirwa ko harimo umugambi w'Imana ubaho ubabaye ubaho wigereranya ubaho wifuza ubaho uvuga oh mana kuki utandemye nka mimi oh mana kuki utandemye nka kanaka oh mana kuki utampaye kuvukira mu muryango umeze gutya kuki utampaye wenda amaso angana we tuvuge nuri sindabyita amaso manini cyane kuki utampaye kuvuka ndi nzobe nyine yayenda umuntu wese akavuga oh wow dore inzobe koko nduvuga ngo iyo utaramenya ikintu Imana ikurema ukugaragara hari ukuntu twishakira ibyuzuzo mu buzima bwacu bwa buri munsi hari ukuntu umuntu avuga ubwo ndi mugufi rero sasa ngiye kujya nambara inkweto ndende no mu rugo njye nzambara si bijya bibaho nyine hari abantu nyine ubwo nibwo buzima akenshi bakunda kuvuga ngo ni ukunanirwa kwiyakira ariko ni icyuzuzo aba yishakira ikintu kimeze nk'icyuzuzo icyo kiba kigaragara nk'icyuho afite muri we akavuga oh okay ubwo niba ikibazo ndi kubona ari ubugufi ngomba kuzajya mpora nambaye high heels nyine akaba ariyo decision we afata hanyuma icyo cyuzuzo ufashe icyo kintu ufashe ngo kugira ngo wiyuzuze hari ikintu navuga ngo kimeze nk'umugambi w'Imana ubusa naho usubije inyuma niko ndibo bivuge hari ikintu kiba kimeze nk'aho uri mise ku buzima bwawe ndabufatire urugero njye kubaha ni ku mugabo w'umuhanga cyane ni umubwiriza butumwa ni umukozi w'Imana witwa James Nicholas sinzi n'abantu bamuzi ni umunyamerika akaba n'umunyaustraliya icyarimwe murabizi umuntu wese ashobora kugira igihugu avukamo akagira icyabamo kandi wenda nabwo abyemererwa nk'umunyagihugu yavutse afite ubumuga yavutse nyine adafite amaguru adafite n'amaboko nyine ari utuntu tumeze ukuntu arangije aba muri ubwo buzima aravuga arasenga nyine urabona umuntu wese ari ukuntu avuka akisanga uko nyine nari navuze ngo Kristo yaremye imirimo myiza ngo twebwe tuyigenderemo bivuze ngo kugira ngo guhishurirwa ko icyo kintu uko wavutse kugaragara ukusa ukureshya ukumeze kose harimo umurimo w'Imana kugira ngo ugere ku cyo yagambiriye kugeraho ni ihishurirwa rikomeye umuntu ubasha kubibona simbizi aba ari umuhanga uba wabaye umunyamugisha ariko nabivuga James ku myaka ye mito cyane ndumva ni 9 yes yagerageje kwiyahura kubera iki yajyanywe ku ishuri nk'abandi bana hari ibintu biba biza navuga ngo bitari normal bidasanzwe nyine ugasanga ikintu ntabwo gisanzwe nubwo ngo niba barakoze amashuri yo kwigirwamo ntabwo bakoze amashuri wenda ya ngo abafite ubumuga asa n'ahariho aribo bagerewe nk'amashuri menshi amashuri dufite n'aya rusange nyine kuko tuzi ko akenshi abana cyangwa abana bavuka buzuye bafite ingingo zose noneho ajya ku ishuri abana bakazajya bamuseka urumva abameze nk'aho abaye igitaramo kuko urumva arangaza abantu uko ameze uko asa uko agenda bigenda birangaza abantu nyine noneho kwiyakira biramunanira kajya avuga noneho atangira gusenga akiri mutoya ahubwo yabanje kunanirwa kwiyakira agerageza no kwiyahura agerageje kwiyahura inshuro zirenze zingahe ntiyanapfa bitewe n'iki umugambi w'Imana
umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu ni ikintu gitangaje hari ko rarageza kuvuga ngo ntuyoba ntubora nta kintu na kimwe wakora ngo burize mu mugambi w'Imana ku buzima bwawe James Nicholas byageza aho none haravuga okay nubwo kwiyahura byanze reka mfata umwanzuro noneho nsenge ko numvishe ngo Imana ihindura amateka Imana ikora ibitangaza ihagurutse ibirema impumyi zirahumuka why not njyewe niba nizeye ntasenga ngo bikunde arasenga yamaguru ntiyaza yamaboko ntiyaza bivuze ngo ikintu uzasengera ukabona ntigihinduka harimo ibyo ukwira kudeseduka vuga oh ahubwo se kuki ntarekera gukomeza kugisengera ahubwo nkareba umugambi w'Imana waba uri muri icyo kintu kuki noneho ntabikora ngo mbe nabasha kureba umugambi w'Imana wihishe muri icyo kintu muri uko kuntu meze muri icyo kintu nasengeye imyaka n'ubuzima bwanjye maze nkisengera kuki noneho ntareba umugambi w'Imana uri muri icyo kintu kiri ku buzima bwanjye James rero we yaje kugira umugisha ahura na navuga ngo agera umubyeyi mwiza tangira kumubwira Nicholas tangira urebe ubuzima bwawe uburebere mu mugambi w'Imana uburebere mu kimana ashakaga gukora ku buzima bwawe kubera yuko hari igihe ibyo bintu bikubaho ukisanga nawe wenyine ubifite yarafite abavandimwe bameze neza yarafite ndeje ubu nawe yabaye umugabo afite abana afite umugore umeze neza ufite inyungu zose afite abana bameze neza bivuze ngo rero uko umuntu agaragara icyo umuntu ari cyo uko umuntu ameze biba bifite ikintu bishaka gusobanura first kuri wowe second ku mugambi w'Imana ku cy'Imana yagambire gukora ku buzima bwawe uyu munsi tuvugana yarasenze abonye nta gihinduka aravuga oh ese ubu ngubu ukuntu meze nta kintu Imana yaba yarashatse gukora ku buzima bwanjye nta kintu Imana yaba yaragize ngo igaragaze ku bantu bazambona ku bantu bazanyigiraho uyu munsi n'umubwiriza butumwa n'umwanditsi w'ibitabo navuga ngo atunzwe nuko ameze atunzwe nuko asa kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwawe kumenya ahashize hakaba imbaraga zawe ahashize hakwire kuba imbaraga zawe ukumeze uyu munsi ubukwiye kubuvoma imbaraga muhashize niba ari ha bukavuga oh ngomba guhindura ahashize hanze kuko hari ibintu byinshi tugiramo uruhare hari ibintu tu navuga ngo iki ibintu byinshi tubigiramo uruhare kandi Imana kenshi ntago ikora kubwa amasengesho menshi tuba twakoze ahubwo hari igihe ikora kubwa icyemezo twafashe hari igihe hari ibyo ubona ukavuga oh ibintu uko mbona byanze guhinduka mu buzima bwanjye wareba ugasanga wenda nta nubwo ari na Imana yifuza ko ariko Imana yifuza ko uhora umeze uhora ubabaye uhora ahubwo ukavuga oh wow noneho reka nsenge iyo icyo kintu gisengeye ukora ntigihinduka wanareba ugasanga ntago ari umugambi w'Imana ntago icyo Imana yakabaye kwifuriza ni wowe wenyine ubusigaye kuba decision maker kugira ngo icyo kintu kibashe guhinduka kibashe kugira ikintu gihindura ku buzima bwawe kibashe kugira ubundi buryo ni ukuvuga ngo Imana yo navuga ngo igigire ubundi buryo ihinduramo ibintu bikaza kandi byahindutse rwose rero ahashize hawe haba kwire kukubera inkomezi ahashize hawe haba hagomba kukubera navuga ngo haba hakwiye kugutwaza haba hakwiye ko niho hantu bukwiye kuvoma imbaraga uyu munsi kubera yuko ibintu dukora uyu munsi nta kintu na kimwe dukora uyu munsi tutavoma hashize ubwenge tubukura mu bitabo byanditswe n'abahanga benshi bapfuye firme nyinshi ziri navuga ngo zakinwe n'ibihangange nago ari ziri gukinwa n'ibihangange ibyo turi gukora uyu munsi nibyo abazaza hanyuma yacu bazita yuko ariho hashize habo twebwe turi kureba ibyarangiye ibyashize mu buzima bwacu ahatambutse mu buzima bwacu ibitabo byinshi byanditswe n'abahanga ahashize ubwenge bwinshi bwavumbuwe ahashize uyu munsi rero icyo ukora impamvu navuze ngo aho ndi none hagomba kumfasha gutegura aho nzaba uko nzabaho nicyo nzaba cyo nuvuga ngo nanjye hari ibyo ngomba kugiramo uruhare nyuma y'uko Imana igomba kuvuga oh mimi ugomba kuzagira abana n'urugero 10 cyangwa 15 cyangwa se 2 cyangwa 1 byose birashoboka kuko hari ibintu tutiha hari ibintu tubona
kubwo umugambi w'Imana nyine ku kintu Imana yadesize tu ahubwo kutamenya ngo Imana iri kuvuga iki mu buzima bwanjye niki mbona mu buzima bwanjye uyu munsi nk'ijambo riri nkomeza ntago abantu bose tuvuge n'urugero nk'abantu babyuka bakajya gushaka amafaranga pe hari igihe byanga bikanga ariko nyine washatse amafaranga amaherezo y'inzira ni hese ni munzu hari igihe nyine birangira uyabonye niyo rero wihase kuvuga oh hari ukuntu ushaka kuvuga uti se sinshobora kuba mbyuka nkora ibiganiro nkabyuka nihata mu kuvuga oh reka ngende nsome ibitabo mbone icyo nza kubwira abantu reka ngende mvuge nkore research ndebe ibintu ndi buze kuganiriza abantu ugasanga wenda ntago ari umuhamagaro wanjye wenda umuhamagaro wanjye se mvuge ngo shye wenda ni nko kudoda wenda nakabaye ngenda nkiga gufuma imyenda nka gutya nkiga gushushanya nkiga kugira gute ubu umuntu abagomba kwicara we ubwe akavuga oh niki kintu ngomba gukora noneho mu byo ukoze ukamekinga shaka ko harimo icyubahiro cy'Imana hari ibintu Imana yashyize ku isi byose biba bikwiriye kuba icyubahiro cyayo yaremye abantu yaremye ibintu yaremye imisozi n'inyanja byose ariko ikintu ishobora byose kuko unavuga ngo ishobora byose kuko tutanayihimbaje ifite uburyo bwo kwishakira icyubahiro ariko twebwe ubundi kintu twaremewe no kuyihimbaza no kuyiramya no kuvuga tuti oh wow mana waremye biremwa byiza mana waraturemye natwe wakire shimwe no himbazwe rero nari naje kuvuga ngo ahashizeho umuntu ahashize hawe ububi bwaho ingano y'ububi bwaho ubundi hari ukuntu tuba mu buzima bwicira urubanza bwiciraho iteka nyamara Imana itaraduciriye hiteka ukavuga burase nanjye nababarirwa nyankunda kuvuga ngo umuntu wese ugihumeka umuntu wese ugitambuka bikemera ubu uri umukandida w'amahirwe kuko dufite n'ingero z'abantu babanje batambutse mu buzima cyangwa se muri iyi si bari babi pe hari ukuntu abamo umuntu aba mubi akaba mubi ku buryo n'uzamwumva wese azavuga shakana akayari mubi ariko igihe cyose ugihumeka nyine umuntu duhita dushyiraho akadomo tukavuga shawe uriya muntu ni mubi ubwo ni umupfu wenyine ariko umuntu wese ugifite ubuzima ugihumeka aba ari umukandida w'amahirwe nawe rero nari ndi kuvuga ngo ingano y'ibibi byakubayeho ingano y'ibikomere wagize ingano y'ubuhemu wagize ingano y'ababyeyi utagize ingano y'agahinda watewe n'ababyeyi wagize wenda inshuti umugabo umugore abana se banza wicara urebe eske iki kintu nta kintu Imana ishaka kunyigishirizamo ahashize hanjye hakwiye kuba amasomo kuko nari ntangira navuze ngo ahashize ni isomo ni isomero umuntu agenda agasoma akavuga oh ngomba guhendura kino ngomba gushyiraho ibibindi nkavuga ati ngomba guhindura iki nkagira umurongo mpa ubuzima bwanjye nkagira umurongo mpa ibintu nkora mu buzima bwanjye bwa buri munsi so rero ntago nshaka ko dufata umwanya munini ahubwo nshaka kukubwira ngo wowe ubwawe ugerageze ubaze urebe umere nka James Nicholas ndamukunda cyane nyine n'umupapa mfatiraho urugero rwo kuvuga oh ibintu byose birashoboka ibintu byose nabikora bigakunda ariko nabanje kureba eske iki kintu ngiye gukora ntabwo ndi kwibeshya ntabwo kirimo umugambi w'Imana kuko dufite ibintu byinshi dufite n'abantu benshi babi mu buzima tu azaka kugira mu bipe akamakinga shaka kwabaye mubi ariko igihe cyose wicaye ugatekereza ariko nto ukora ibintu byinshi utatekereje ukavuga eske kintu ningikora gutya kiraza kugenda gute ibintu nimbikora gutya biraza kubyara inyungu imeze gute cyangwa biraza kubyara igihombo kimeze gute nyabana akunda kuvuga ngo abantu banariza cyane ntabwo bakunda guhirwa I don't know ntabwo nzi niba ariyo mpamvu kwanariza ni byiza kutanariza nabyo ku rundi ruhande hari igihe biba byiza kuko ariko da ntabwo navuga ngo kutanariza ni byiza kuko habaho sinzi abantu wenda bize risk management nibyo yes
hari ibintu bizamo gusanga umuntu ari kwiga risk analysis ese ibintu nimbikora bikabyara igihombo cyangwa bikabyara ibyo ntatekereza nzabigenza gute nzabikora gute kugira ngo byibura bize kubyara ikindi kintu rero kwanaliza ni byiza no kutanaliza hari abahanga bagenda bavuga ubwiza bwabyo akavuga ati ibintu byose ugiye kubyanaliza ntago byaba ntago byagenda neza so rero muri analize dukora tumaze tunarebe niba tutari guhusha umugambi w'Imana tutari guhusha ikimana dushakaho tutari guhusha inzira tutari guhusha destiny yacu hari ibintu mu buzima hari ibintu bita destiny mbese aho bintu tu bizarangirira kuko buriya sinzi ukuntu abanyarwanda bakunda kuvuga ngo niba ngo umuntu ngo abungira ikizamwica ahantu utari burenze ahantu simbizi sinzi ukuntu babivuga ndabyibagiwe ni ikinyarwanda gikomeye hari igihe nyine tuvuge n'urugero niba uvuga uti ngomba kugura imodoka ngomba kugura moto hari igihe usanga nyine aricyo kintu kizakwica tu ukayigura mara kuyigura ugasanga niyo ikwishe rero hari igihe nyine usanga turi kubungira ibintu bizatwica ibintu bibi mu buzima bwacu ariko nk'uko nayo nigeze kuvuga ngo Yesu yaremye ibintu byiza arema n'imirimo myiza kugira ngo tuzayigendere mu gihe tuzaba turiho twabashije kumenya ukuri nawe uyu munsi wicare urebe uvuga uti ahashize hanjye nahigiramo iki aho ndi uyu munsi ndi muntu ki kuko ahuri uyu munsi uri gutegura hahandi hazaza hahandi hazaza hawe uri kuhategura so nawe rero nakubwira ngo Imana iguhe kumenya icyo yaguhamagari Imana iguhe kumenya umugambi wayo kuri wowe ku buzima bwawe bizagufasha reka mbashimire nanagusabe wowe utarakora subscribe please ndagusabye ubikore ibiganiro byacu nubona hari ikintu wabyigiyemo ntuzuyaze ubisharing abandi kandi uduhe comment utubwire uti mukwiye guhindura ibi mukwiye gukora gutya wenda niba ufite nawe n'ubuhamya ukavuga uti mfite ikintu cyaha abantu icyizere mfite ikintu cyaremamo abantu icyizere mfite ahashize harimo isomo ku bandi aho ndi uyu munsi harimo isomo ku bandi inzozi zanjye zishobora gukangura inzozi z'abandi ni karibu ntuzuyaze nayo kutwandikira haba hariho nimero ya WhatsApp ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara byose birashoboka Imana ibahe umugisha Uwiteka abarinde abahire turabakunda cyane.